kibazo mfite. Nta kibazo ufite? Oya. Umeze neza? Imeze neza. Njye nsanga uri ahantu kure, utari hano. Mushiti wanjye ararwaye. Chris, reka nkubwire, narakubwiye ngo ibintu byo gufata umugore ukamukunda ku rwego ruri hejuru cyane, sha, sinzi rwose uko umukunda, uko umukundwa haza. Ibyo bibitekereza pe. Nta gahunda yo gusenya mfite, nta nubwo ibyo bintu bizigera bibaho. Reka, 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 kuko erega umuntu aba agomba kwihanganira buri kimwe. Aya n'ubundi ntabwo ariho womesa inkweto n'izijyaho, ntarebe. Reka nkubaze, nabonye brother wawe yaje kugusura se, cyangwa yaje ngo tumenye n'ubundi icumbi ry'igihe kirekire? Oya. Mm. Yari yaje kudusura.